uhagarariye SKFM. Yego. Nk'uko umufana yabyanditse, agenda yo kugonganisha SKFM n'abafana ndetse abakunzi ndetse n'ubuyobozi bwa PRFC irahari. N'umuntu ufite ubumuga bwo kutabona yayibona. Yego. Siko bimeze. Ariko hari ukuri kutari buhinduke. Ni icyubahiro tugomba APR. Turabibona nk'ikipe yiyubashye, turabibona nk'ikipe y'ingabo z'igihugu, turabibona cyane nk'ikipe ifite ibikombe byinshi, iyobowe n'abantu twubaha rwose cyane. Kandi n'ugerageza gushaka kubihuza n'abayobozi bakuru ba APR ntabwo bizamukundira, ariko nuko abizi ko nta handi yabyegeka kugira ngo bigire agaciro, binagira uburemere bwateza ibibazo SKFM. Uyu munsi abarimo bagerageza kugaragara ko bavugira APR banayikunze, ndagira ngo mbibutse ko aribo bantu batayikunze, batanayubashye. Inkuru mbi zabayeho mu mateka zavuzwe kuri APR nibo bazivuze, ntabwo zavugiwe hano, nta nubwo zavuzwe nanjye cyangwa n'undi munyamakuru mubari hano. Inkuru mbi ziseriya zivuga n'APR ntizavugiwe hano, nta nubwo zizahavugirwa. Ushobora kuduteranya n'abafana ukaba successful, nta kibazo. Ushobora kuduteranya n'abayobozi, nabyo byashoboka, ariko ukuri ni kumwe. Ntabwo bibaye uyu munsi, ni strategy y'ubiri inyuma. Ubiri inyuma ni strategy yahanganye na Radio Rwanda, ngira ngo murabyibuka igihe cy'abakwizigira n'abadiri byabaye ibintu binini cyane. Yego. Birakemuka. Ndi kuri Radio 10 byarabaye. Kuri Radio 10 izo ntambara zarabaye kandi cyane. Flash yahanganye na APR, ibyo barabizi abayobozi bayo. B&B yahanganye na APR, abayobozi bayo barabizi. N'abandi ntarondora, yaba bandika n'abandi, ibyo bibaho. Strategy ni turi kumwe cyangwa urandwanya. Ntabwo bishoboka ko mwaba mutari kumwe mutanahanganye. Nuko bimeze. Ejo hari umukunzi wa APR wamugaya ngo ariko hari ikintu numva navuze mbaza abandi bafana ba APR. Ubu twese tujye mu mujyi umwe, umuntu utumvikana n'akanaka abaye umwanzi wa APR, tujye muri uwo mujyi. Ese igihe cy'abapampe kuri Twitter wagise Kigali abitwa ko bayivuga neza uyu munsi, kuri Twitter wagise Kigarasha namusubije nseka cyane. Ibyo ni bisanzwe. Urumva kuko ari byo navuze kuri APR bitamuryoheye. Baba Kigarasha cyane. Urumva kuri igihe cya Foundation kuri abahagurukaga bagatukana bakavuga ibintu biri ku ikipe, uyu munsi bo bakaba bavuga ko bayikunda ndetse barwanya n'uwayivugaho nabi. Ntabwo yari APR icyo gihe. Iyo ni yari APR itandukanye n'iyi APR y'uyu munsi, ku buryo uyivuze ibitagenda neza uyu munsi ni umwanzi wayo, ariko wayivugaga ibitagenda icyo gihe yari umukunzi wayo. Ubu ni umukunzi wayo, ubu niwe muvugizi. So ukuri ni kumwe, ntabwo tuzubahuka APR, tuzasesengura ibitagenze neza, ibyagenze nabi tubivuge, ibyiza tubivuge, ibi tubivuge ko n'abantu bashobora gukora nabi cyangwa neza, ibyo tuzabikora. Hanyuma ubishyira mu buryo ashaka, ufite abakorera, ufite uko akora, ubwo ni uburenganzira. Ntibikwiye ko hari abafana ba APR bishimiye uko dukora. Ndabizi neza ko bahari, kandi message zirwandikira turababona, benshi bazi ubwenge, abaporoteja inyungu zabo, abagira bate. Hari ijambo ryaje ngo ukuri, ngo abantu buriya ngo baravuga ukuri.
n'umuntu uzi neza ko inzoga z'ibihumbi 10 zatuma ahindura ururimi ajya kuri mikoro akabwira abantu ko ari uvuga ukuri, abandi ngo turakoresha ko muri yose byaperi kubera ko yakwirukanye, kubera ko yagukuye ku mugati. Nta gihe nigeze mbaho mu buzima bwanjye muri kariyeri y'itangazamakuru neza nk'uko mbayeho uyu munsi. I'm very proud, ndishimye, nyuzwe n'uko meze, nyuzwe n'ibyo Imana ima n'ibyo ngezaho, nta mururumba mfite, nta shyari mfitiye umuntu wese ufite aho ahuriye na APR. Ndishimye, ndanyuzwe. Uwifuza ko dukorana neza turakorana neza, utabyifuza ntabwo ari itegeko, siko bimeze. Utwishimiye ni uburenganzira bwe, utatwishimiye nawe ni uburenganzira bwe. Apfa kutatwishimira atarenga umurongo itegeko rimwemerera. Kuko nanjye iyo sesengura APR cyangwa undi wese uri hano, ibibera ku mbuga nkoranyambaga ntibindeba, ariko ibibera kuri iyi radiyo buri wese azi umurongo ntarengwa. Urumva? Tuzi umurongo tutarenga, tuzi ibyo tuvuga n'ibyo tutagomba kuvuga, tuzi ko twemerewe kuvuga ko Tareba toza nabi, tuzi ko twemerewe kuvuga ko umukinnyi runaka ari umuswa cyangwa ari umuhanga. Ibyo byose turabyemerewe. Ibindi rero mugerageza gukurura no gushaka guteranya no kugira, nta kintu bishobora kugeraho kuko byubakiye ku kinyoma n'urwango n'ishyari n'ibindi bisa n'ibyo. Hari ikindi kirenze aho mwumva navuga? nta n'igisha kare, nta gisha, kuko ngewe kuva natangira itangazamakuru ndi kuri Radio 10, ndi kuri Radio Rwanda, ndi hano, nta na rimwe komantere n'ubusesenguzi nkora kuri APR butagerageje guhindurirwa inyito ngo bagerageze kunteranya n'ubuyobozi bw'ikipe ya APR. Ariko hiya nta rwara rwamvuyeho, nta musatsi wamvuyeho, nta biro nataye. Nkanashimira Imana ko nkomeza kuba konsiya y'ibyo mvuga, nkavuga ibikwiye kuvugwa kuri radiyo. Nta muntu ndajya kwisobanura ko icyo navuze kuri APR na rimwe, kandi iteka ryose abateranye barabigerageje. Ndi kuri Radio 10 nkora na Kazungu, yego nanta, ndi kuri Radio Rwanda, bampaye ubutumwa inshuro nyinshi n'ubuva mu buyobozi bwa APR direct, ariko nta namwe nigeze njya kwisobanura ku kintu navuze kuri APR. Imana izakomeza imubwo bwenge, impiyo conscience, impiyo wisdom, iteka ryose ukora ubusesenguzi ntitaye ko biza gukomeretsa, bipfa kuba ari ukuri kandi ari bikwiye kuvugwa. Igihari ni kimwe nk'uko nabivuze, nta kitagomba kuvugwa kizavugirwa hano cyataka cyangwa gisebya APR. Ikizavugwa hano ni uko kizaba kigomba kuvugwa, utazakishimira azakishimire. Ntabwo kizahinduka kubera ko tutemerewe kujya kureba match za APR, tutatumiwe mu bikorwa bya APR, tutagiye ishyorongi, tutagize gute, ntabwo ibyo ngibyo bizahinduka. Ariko message ni imwe, reka nyitange gutya: wowe ukunda izo ntambara n'imizindaro yawe mukorana, reka mbaho ubutumwa. Ishobora kuba ariyo radiyo ya nyuma mugiye muri duweri nayo, ubutaha nyuma y'iyi nishobora gusigara ikaba ikivuga, ntabwo muzongera kwifuza kujya mu ntambara n'itangazamakuru. Muzahora mwifuza gukorana neza n'itangazamakuru mu gihe biri ngombwa. Ntabwo muzigera mwifuza kongera guhangana na radiyo yose, kuko si byiza kandi si ubuyobozi bubatuma, ni protection y'inyungu zanyu n'impamvu zanyu bwite mwegeka kuri APR no ku buyobozi bwayo. Ariko ndabamenyesha ko intambara ya SK muri mushoro izasiga abayobozi ba APR bamenye ikibyihishe inyuma. Igitera intambara n'amaradiyo atavaho, havaho radiyo imwe hajya hindi. Uko ni ukuri, kandi bibaye uyu mwaka. Uko ni ukuri ko si ubwa mbere. Ikindi rega senior, ikindi n'ibintu bivugirwa hano, ibintu biri recorded, nta muntu uza hano ngo arenga umurongo. Ibyo twanariza n'umupira
ni mu kibuga ni utashoboye gukinira, ni umutoza utagize gutya, ugasanga umuntu umwe nk'uko bigarutseho mu nyungu ze nabo bafatanyije bo kubakritikaho bariyumva bariyeranje bakabisanisha na APR, bariyeranje mu buryo bwo bwose. Mbisubiremo, abafana ba APR nta rwango dufitiye APR, ni byiza tuzabivuga nk'uko tuvuga ibyo mu yandi makipe. Iyo turimo tumanuka hano za Kiyovu, ba David, ba Regis General, batadeye ijya ku murongo ariko saba bamanuka buri munsi tuba turimo, muraryoherwa iyo tuvuga abandi mu yandi makipe. Kuki mwumva mutemerewe kuvugwaho? Bizagenda bite? So umukunzi wa APR uri fair, ufite fair play, abyumve muri uwo murongo. Udashaka kubyumva gutyo nawe atukane, abikora uko abyumva, apfa kutarenga iby'imbago z'amategeko zimwemera. Ko nabirenga niba mushuka, harabunjya mbona babashuka ngo abafana ba APR kuki mutagira gutya, kuki mutagira gutya, umuheto w'ishyo umwambi bitari bujyane. Igihugu cyacu gifite amategeko, kuki mutabakubita, gifite amategeko. Murakoze cyane. Tugere muri derby. Abantu bicaye kuri table icyo atazi nta muntu yakoreramo, ntibishoboka. Erega ntibishoboka ngera kuri radio, ntabwo bishoboka. Nta muntu ashobora Rikari wari ufunzwe bari ku Murindi, ngera nkora ikiganiro cya mbere kuri radio hano imungu y'umupira w'u Rwanda sinaperi gusa, yego yaragenda na Prometazine mu mufuka. Yantumyeho umunyamakuru utari buvuge izina. Kare nkoze ikiganiro kimwe zino nayo babwiye kimwe hano kuri SK mwanyakiriye kuri bya 8,000 ndi ku Murindi message umuntu yaje kumbwira mu byo muri physical reka arambwira ngo turabizi ngo ubutumwa ngo nkwe kwa ya Mungu X ngo arabizi neza kuje gusimbura Rikari mugererwa umwotsa. Mbese ngo bande Cristiano musimbure Rikari ngo kugira naje hano hari burya gusimbure kandi naragiye hari ambizi Lorenzo ngo yavuze ngo ujye ugenda gake utazagwa mu rwobo rwita ikiziba. Bampaye icyo bita message itomoye agwa rutumatu ngo Muendere Skarmush ngo ninkandagira ku mugati wa ngo ibyo wazankorera ngo bizafatishwa amaboko abiri. Umubyeyi Bikira Mariya cyandinze ntacyo barabigerageje ariko ntacyo barangira. Iyo Mungu zimiza kunuma w'umuntu, yego nanjye sinayivuga ntacyo barangira, igeze kunuma w'umuntu. Kare byarabaye nkoze ikiganiro kimwe gusa ariko Karenzi buri ubutazi nawe wumva bavuga twe tuvuze yigeze nibo ba mbere n'utwo tuntu twagita tw'amafuti tw'amafaranga make cyane nibo batutamira, nibo badutamira, nibo bagendera kuri za 20 50 mirongo ingahe byorereye deba mayire. Ariko ubutumwa rwose yantumyeho umuntu ngo dukorane, ndamubwira ndakorera iki nawe uwo mwakoranyeho mugije ntuhazi. Aho yamugije arahazi. Ariko twe turi tayari ngo no kuri derby tuzatara andi makuru kuwa mbere tuzaba tuhari tuyasesengura, ndi tuzaduhari n'ubundi message z'abantu bo muri APR rwose. Rayon Sports rifite imbaraga, harantu tutari dufite izo mbaraga zihagije. Nibyo abatoza bagerageje gukosora ndetse n'abashinzwe kutugurira abakinnyi. Icyo muri buze kubona ku itariki 10 wallahi muraza kubona Rayon Sports itandukanye cyane byo ku rwego rw'ejuru. Wasiri imbere na mbere Felicitation. Merci. Ibitego 2 ku busa ubonye ahise magama yirushije. Display y'umutoza n'iki mutoza yifuza cyamaze kumvikana. Igisigaye no kubishyira mu bikorwa gusa, nacyo kirimo kiraba. Ngira ngo umubonye Rayon Sports itandukanye cyane. Ngira ngo suyu mukino gusa n'indi mikino ikurikira, ngira ngo muraza kubona Rayon Sports isa n'itandukanye cyane. Uyu munsi rero birabaye, next game biraza gukunda cyane kurutako. Hanyuma ku itariki 10 abantu benshi babibaza hari umukino karundura muzahora muri equipe yitwa APR. Kimwe muri iteguramo abakinnyi mubonye mu kibuga haburagamo abakinnyi almost 5 tuzakoresha kuri uriya mukino. Nta Rishari, nta Kitoko Rikao, nta Kwizera Olivier,
nta n'abandi bakinnyi bashya tugomba kwinjiza mu ikipe mubonye kuri uyu mukino. Niyo mpamvu rero game yo ku itariki 10 muri buze kubona Rayon Sport nshya idasanzwe. Nta nubwo ngewe nzavuga amagambo menshi muri iki cyumweru gitegura derby, ni amagambo make cyane kuko Rayon Sport y'ubwayo izaba yivugira. ariko bavuga ngo izaba ari nshya gute? Hari kawo mubonye ni nawe uzatwara igihembo cya MVP. ikawa mu matwi y'imeza tayari Itegeko imodoka ya miliyoni 15 niwe ugomba kuzayitwara. Ntabwo mubonye rero ku munota wa nyuma Rayon Sport yagerageje gukora ibishoboka byose kugira ngo akine uyu mukino, byaje kurangira atabonye ibyangombwa. Ni nayo mpamvu mutigeze mumubona kuri uyu mukino, ariko yari umukinnyi waje witeguye unameze neza cyane. Ntabwo yigeze akina uyu mukino. Mpamya ko umunsi wa mbere muzabona umuntu witwa Rikawa, namwe ubwanyu muzahita mutanga igihembo cy'umukinnyi wa MVP. Tariki 10 rero z'ukwezi kwa mbere ni kuwa gatandatu utaha. Wasire nta magambo menshi nzaba mfite, ni match nzaza kureba ndi kumwe na famille yanjye, mama wambyaye, papa wambyaye, nyogokuru wanjye, nanjye ubwanje nzaza ndi kumwe na famille. Ni match y'umunezero kuri njyewe. Nzaba ndi kwishimira ko ngiye gutwara igikombe cyanjye cya mbere kuva natangira kuvugira ikipe ya Rayon Sport. nta gisita akirimo hagati y'uko icyo gikombe cya mbere cyo Unyumvishe nabi, ni nayo mpamvu mbajije ikibazo kibi. Match yo ku itariki 10 z'ukwezi kwa mbere nzamara icyumweru cyose ndi gutangaza gace mutambona kenshi, kubera ko ni match y'abakinnyi bose b'ikipe ya Rayon Sport. APR yakoze ikosa rikomeye, badutsinda match y'ibitego 3-0. Bakoze ikosa ry'umwuga bazanazira ku itariki 10 z'ukwezi kwa mbere. Niyo mpamvu rero match yo ku itariki 10 z'ukwezi kwa mbere iki cyumweru nta nubwo muzambona kenshi. Ndi umuntu utuje ucecetse, n'abakunzi ba Rayon Sport mwabibonye ko batuje, kubera ko ufite Rikawo, ukaba ufite Kwizera Olivier, ukaba ufite n'abandi muzabona muri iki cyumweru kuva ku munsi wo kuwa mbere. Hari abakinnyi muzabona ku munsi wo kuwa mbere, ukabona Richard wagarutse, Tambwe wagarutse, ukagira na Grand Frère Bigirimana Bede wamaze kugaruka. Kugira abo bantu bose bisobanuye ko biraza kuba ari byiza cyane. Niyo mpamvu rero match yo ku itariki 10 n'umuntu uzaba arwaye azazane serumu kuri Stade Amahoro. Umuntu uzaba arwaye azazane serumu kuri Stade Amahoro. Muri kubona ko ndi gutangaza ntuje, ariko siko tujya dukunda kubona ukora udushya twinshi cyane kuri iriya munsi ku itariki 10. nabisobanuye. Ndazana na famille yanjye yose niko gashya 100%. Nzaza ndi kumwe na papa umbyara, mama umbyara na nyogokuru. Na nyogokuru azaba hari, famille yanjye yose tuzaba twicaranye. hari umuhungu utebya aravuze ngo uwasina haza muri nkazakajuguruka kaza mu bintu bitandukanye. Oya, bizaba bisanzwe. Murakoze. Mais c'est gloire. ngaba rero abakinnyi ba Murera bakaba bamaze gutsinda match. Nguyu umutoza w'ikipe ya Murera kabisa, nguyu neza cyane, akaba ahabaye n'ubundi muri rusange. Ngaba bagiye kuba bakomera amashyi abakinnyi babo, ngaba bose muri rusange barahabaye neza cyane kabisa. Umutoza Bruno Feli akaba atsinze match ye. Monsieur Azizi Basane akaba agiye kumuramutsa. Monsieur Azizi Basane akaba agiye kumuramutsa. Monsieur Azizi Basane, Monsieur Karaoke.
ntabwo ibintu byoroshye cyane rero ngaha n'ubundi neza cyane muri rusange uko bagiye kuba baza kuririmbana n'abafana bose biteguye neza cyane bameze neza byose reka mbikwerekere neza cyane uko ubona n'ubundi zabo zose n'ubundi zimeze neza cyane